Mwibuke ko mu muryango umukobwa atangwa usaba umugeni abari nk'abaritse umuhungu. Utanga umugeni abari nk'abaritse umuhungu. Mese ubwo icyo kintu abo bantu babaje nk'abande mu rugo. Oya, usese bibi. Urumva wenda ucere kuyu. Oya, nuko bikiri bangu utaryirikira, we yasara tumba. We yaba yaje gusaba. Uyu akaza gusaba bisanzwe. Ariko ngenze umwana bari kuza kwari. Akajya bananiza gusa. Nkajya mbananiza bakaza. Mukobwa karambirwa kagaruka ariko aho wahereye ibitekerezo byaryo. Abantu ko baje kunsaba. Mubivume bakagenda hasi tunywa gasaze n'urwo uhara. Uramo. Tama. Yavuze. Ariko ubwo icyo gihe umusaza yaganiraga Kinyarwanda. Ze gutema. Yangire neza aganira neza. Ariko neza. Ariko agatinza. Ngatinza ngira ngo bize. Ariko aganira neza ku mucu bitwaye. Ariko ariko ngira kisa. Ariko unaga hitana bakajyana. Giko. Eh haro we ya. Ndo ubusoma ngene ko cyaya yera gutumye none. Ngiye gusoma honesta. Ce kuki mwiyahuza ubushere. Icyapa. Baturi gushaka. Marigo atangiye gushinda. Atangiye gusa. Eri, kanira jagariko. Wazagira jaga zani jaga. Ishaka ni ishaka. Barimo baraduha buke ni bazana ijaga. Jani jaga rata eri. Ndabara mu kigira ko somera umare. Kuki mutangwe y'ubushera semwe? Ubushera bamara mutibika. Vi na gukunda ubushera. Ni bamaranga mu buto. Slow motion, tanga ne. Ushaka ubushera urashaka birana gusa mama wabyo bro ushaka ubushera urabushaka kigaje cyo gutakoza bari ngo mama wawe ngamwe nzara ngo wa yango ushobora kunywa kurya avoka saa 12 za mu gitondo. Wa mukameramani wa wundi byari. Ugezaho wenda fotoshashe n'ikintu ko bantu baje tubiziranyeho urinzaho umwana ajya gusohoka wabigize intambara bimanye umugeni ba wenda mwana muzujya gusha ukajya umugira gutya musaka ajya kongata umusizi ba noteri burangire saa sita tukajya umusizi ba noneho yageze urenze umwana nawe noneho byawe agahita yisubira nk'amadedera akazara ikibazo ninde subwo buri kugora ni umusaza usabwa umugeni se usa nkaho ari we wanga ko ngende warambyaye warambyaye ku buryo uzahanga ko ndongorwa we ntunari dasto mwatsi nzoga babahaye bagenda kugura izindi kuva saa 2 kugera saa 9
umuntu uri kumusabirwa nyine uri gusabwa muzendaye narongo wabonishama ariko nyine ntibibe kunaniza ko bibaye kunanizanya no gusaba nyine yo gusaba yaba ari imana umuntu uri kumusabisha akaba ari nkuko nyine nge ncakuba ndise wabo sindise ndise wabo ariko akaba ari nge usabwa uri kubyumva harimo nkagashya ari wenda oya afite abakobwa nawe se yewe mfite icyopfa na wagiye gushyira kandi bye byaragumye mu rugo abantu uri cyuka cyuvuga ngo nibyo birara bibi ni ntara message sugo yako kaboneka ni ishari ishari nyina uzinganya ubugeze bw'abanyamugabo yashukwa n'umugore ahubwo wowe ukaba ufitanye ikibazo n'ahantu bagiye gushyingira kanda bawe ba bito byiza konfri konfri bakuyagira cyangwa bagapfanga mu kubenja cyangwa bibo bagapfanga icyunyo akazamo ya mati kandi iyo matiki imiryango ni cyo kubuza abana kubana reka mbikubwire muze reka mbikubwire cyaka abantu basabisha ukavuga ngo uzabihagararira ubundi wakagombye kuba muri data wacu ukaba ari nawe usabisha icyo ni kimwe ikindi bintu byawe byose ndabizi urubongeye gushyingirwa nakundanye n'umuhungu mundana n'iki n'imuryango wawo ibintu mupfa byanyu inzigo mufitanye ntabwo yigeze ubimbwira nk'ikuri utangiye kuma muzanye ko zashize twabwe nazo twazanye twaje nta mitwa yaje nta mitwa ndaguha muza we nta mitwa yaje iyo mitwa niba yaje ngenda kubwira ngo zana umutobe wabanyirasenge zana umutobe w'abana bari mu gihe zana gafanta ko mwicupa kubera ko biragaragara ko zashize ndimo gushaka gafanta gatoya zana gafanta gatoya none ugera utariko rero tuvugisha kuri papa sapa ko tuziranye ku cyo uri kunduye apoje ni kwa kundi nyine umusore akubwira ati tuzajye gusaba agahunduka akaza gusaba ntabyo kurambagiza byabaye nta kubaza byabaye ntaki azi umuco waho anyiye ntaki ntibabuzi bahuriye ikiga ariko se mujye mbabwira ni ko ndimba wowe ufashe umusore uramuherekeje uje se umuranga wanyu ni nde nawe azayoboza nanjye ngeza ngaha bambwiye ngo wonsabira wonsabisha mbajije barambwira ngo afite ikibazo ubu ikibazo afite ntacyo murakizi murakizi wewe wishyura ati wewe duha umugeni igihe nicyo kinzanye wewe duha umugeni none se mwazanye n'umuntu umwitaho agahita gusaba umunyabibazo twaje gusaba umugeni kandi urugo kandi urugo tuzi ko abanyabibazo baba yusutse mu nzu yarakaye akabahishurira ukuri ariko mwabisaza mwe kubona nzagwa muri uru rugo oya ahubwo akanareba mu bantu bavuye kwiva yangira hanga ariko ubundi shera rihe wishinzi nago ari inshinzi afite ikibazo cyo mu mutwe none wongewe nabimenye nabimenye bo badafite amakuru nyine bo badafite amakuru none wongewe mbanza kubagira inama mwarabimenye mubanza mwe muretse mwe mwihangane ntabyo bazi mwabanje mukavuza tukazabona gushyingira mbese ukarwaye mu mutwe ariko usa n'utayibaba muzima nibwo yamenyanye n'umusore umusore atamuzi kugira ngo wenda nuri ukunze bavuge muragira ngo sakuze none mu ijuru bimenyekane muragira ngo sakuze no mu ijuru bigereye umva ibyo mwigira byose we arandongora we tutangiye mbita amakarume na sempatike na seriyeze na seriye ariko niko mureke amwimusembura mwakabyara tugendere mpamvu igikobwa Ana masaba ngo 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 ng
I'm going to go to the hospital.